ngo duhindure igihugu cyacu gikomeze gutera imbere kigana aho twifuza bisaba kugira igisirikare cy'umwuga gifite imbaraga ubushobozi n'imyifatire byiza ariko icyo twubakira ubwo bushobozi ni ukugira ngo nyine u Rwanda rugire umutekano ndetse uwo mutekano tuwubakireho dutere imbere ariko noneho no kugira ngo byumvikane ko icyo gihe iterabwoba ryatuzaho twahangana naryo uko bikwiye icyashaka guhungabanya ubusugire bw'igihugu cyacu icyo ari cyo cyose aho cyava hose ubwo bushobozi niko twifuza kubukoresha bikanumvikana ko uwashaka guhungabanya umutekano wacu ubusugire bw'igihugu cyacu bitamugendera neza yamusaba ikiguzi atari yatekereje